amashyi mutanga amashyi yadusabye rero yuko iyo Mungu rehema nawe yagera ahangaha naza kuhagera haje nko kuri intumwa kandi akazi baracyagafite kandi ugakomeze. Ntabwo rero navuze ko ururimi dufite mu muryango w'Umunyanziza Hamuduni ni ururimi rumwe. Ntabwo turi buryo ngo ya Mungu ngo yagiye kwiga ngo ya Mungu arahari n'abahari yabiteguye umukunzi we. Genda wicare gatoya ungaye guhera ntuze kungaye gutinda. Gaya Mungu akarimu karimu nkunda karimu nshuti yanjye ihangane ya Mungu ari hafi arahari. Igihe kuko twategereje icyo kirekire ya Mungu azabakugezeho. Kozo umusore ukuri iruhande yewe umusore koza karimu yiguma kurira ategereje ya Mungu ari hafi. Wamuhaye amata uri karimu wamuhaye amata wamuhaye ibirunge yanjye ngarashaka ya Mungu urugo hano yawe wanganye rwose ariko mbere kugira ngo aze nk'uko ibikorwa biteguye neza bya Isilamu umusaza Saleh arabisobanuriye ati sigomba kuvuga wa mwana uhari twaragushinze amagambo yose yo muri uru rugo wa Kisilamu. Ntabwo umukobwa ari bugere hano mutarabanza gufunga indoa, ndavuga gusezerana kw'abagiye kurushinga kubera ko umuryango wamaze kubemerera umugeni kugira ngo abe umugore rero n'Imana irabihamya. Niyo mpamvu umwanya ukurikiyeho igikorwa cyo gufunga indoa kirayoborwa na mufti mukuru w'u Rwanda. Mufti mukuru w'u Rwanda bategura ibyicaro byabo, haraza nunganiye ubuyobozi bw'idini. Ibyicaro bigiye gutegurwa ni ibyicaro bigera kuri hari icyicaro uyobora iyi ndoa araba afite ushingira ushingirwa n'abashayidi kugira ngo ibyo mubona Bwana Yusufu arimo ategura hari munyihanganiro gato nakwitaba umusaza. Ahora n'imigisha n'isakare ku ntumwa y'Imana Muhammad n'abiwe n'abamukurikiye n'abazakomeza gukurikira inzira ye kugeza ku munsi w'imperuka. Mbanje gushimira Imana Nyagasani duhuje kuri uyu munsi mutagatifu, umunsi w'Isilamu bwungutseho undi muryango. Tubanje gushimira Imana Nyagasani yo yabashije guhuza aba bombi bagiye kurushinga. Tunashimira Imana nanone kandi ihuje iyi miryango ikanabasha no gutuma n'abavuye imihanda yose kuri uyu munsi wa none kongera guhurira hamwe muri ibi birori. Benshi wenda aka gace twagaherukagamo mu gihe harashize igihe kirekire tutagaherutsemo, ariko kubera ubu bukwe, kubera iri shyingirwa, Imana iradufashije tugarutse muri aka gace nyuma y'igihe kirekire. Kuko ibyo ari byose ndibwira ko benshi hano turaziranye. Nkeka yuko wenda ari nayo mpamvu banahisemo yuko naza kuyobora uyu muhango wo kubanisha aba bana ku mugaragaro uko amategeko y'Isilamu bivuga, uko Ubuyisilamu bwigisha, nuko Imana Nyagasani yifuza uko tugomba kubaka imiryango. Mu Buyisilamu rero ishyingirwa rifite inkingi
za ngombwa zishingirwaho kugira ngo abantu bashobore kubana ku mugaragaro. Iyo bitagenze gutyo, ku Buyisilamu bifata yuko abantu bari gukora icyaha, yewe ndetse no mu mategeko y'Ubuyisilamu iyo mibanire yabo turayihagarika, bombi bagasubira mu miryango yabo, yewe ndetse iyo bitakozwe neza hakabaho n'ibindi bihano bikurikiraho byo kugira ngo ducyahe umuco nk'uwo. Icyambere rero mu Buyisilamu gishingirwaho kugira ngo abantu bashobore kubana, icyambere nuko bombi hagomba kuboneka umuhungu n'umukobwa. Umuhungu akemera yuko yemera gushyingirwa uwo mukobwa, n'umukobwa nawe akemera yuko umuhungu akemera yuko ashyingirwa n'umuhungu. Iyo umwe muri bo yisubiyeho igihe icyo ari cyo cyose, ishyingirwa ubwo icyo gihe riba rihagaze. Ubwo ni ukuvuga ngo turacyafata umukobwa yuko, kuko niba utaragera hano, turacyafata ko umukobwa igihe icyo ari cyo cyose yavuga ngo sinemera ishyingirwa, ubwo icyo gihe byahagarara, kubera yuko haraza kubaho kujya kubaza umukobwa, kubera yuko mu Buyisilamu ntabwo tujya dushingira umwana ku gahato. Umwana ashingirwa kuko yabishatse, kubera yuko yabihisemo, cyane cyane yuko n'amajyambere arimo kugenda agerwaho. Ubu umwana ari muri kaminuza, ntabwo washingira umwana uri muri kaminuza ngo umushyingire ku mbaraga. Ufite ibitekerezo, afite ubushobozi bw'ubwenge, bwamuha guhitamo icyiza cyamufasha mu buzima bwe bwa buri munsi. Birumvikana yuko rero imiryango iramutse iteranye kubera amarangamutima y'imibanire yabo, bakaba barabyemeranyijweho wenda mu gihe runaka, umwe ati nzagushyingira n'undi ati nzagushyingira, bakabyemeranywa. Umwana aramutse avuze ati ibyo ntabwo mbyemeye, icyo gihe birahagarara. Abo bari mu gisharagati tugasubira mu rugo, tugashimira Imana, tugasaba umuhungu kwihangana akazashaka nani, kubera ko u Rwanda rubyara ahubwo nabwo. Icya kabiri ni uko hagomba kuboneka inkwano. Inkwano mu Buyisilamu ntabwo ari ikiguzi umukobwa waguzwe, ahubwo inkwano ni ikimenyetso kigaragaza yuko ibyo abantu bagiye kujyamo ari ubufatanye. Ntabwo tuzavuga yuko inkwano ari ikiguzi, kuko murebye wenda ibyo umukobwa azatanga bishobora kuba byanaruta n'icyo kuruta n'izo nkwano. Nkeka yuko rero, cyangwa se Ubuyisilamu ubona yuko inkwano ni ikimenyetso kibanisha aba bana bombi, kikanabanisha kandi nanone n'imiryango, uburyo umuhungu igihe icyo ari cyo cyose agomba kujya atekereza yuko umukobwa yamuhawe kubera yuko yamuhawe kubera inkwano yatanze, kandi n'umuryango nawo ugahora wemera yuko imiryango yose igiye kubana kubera icyo gikorwa cyabaye. Inkwano rero ni ngombwa. Inkwano rero ni ikintu icyo ari cyo cyose gifitiye umukobwa akamaro. Harimo mu muco nyarwanda dukwa inka biremewe, amafaranga biremewe, izo ni inkwano. Biranashoboka kuba umuhungu n'umukobwa cyangwa se n'imiryango yombi yaterana igasanga umuhungu nta nkwano afite, ariko imiryango ikemeranywa yuko ubuzima ni gatebe gatoki. Uyu munsi uba ufite, ejo bikayoyoka, cyangwa se uyu munsi uba ntacyo ufite, ejo ugatunga ibya mirenge ku ntebe. Niyo imiryango yose ishobora kumvikana ikavuga iti niba umuhungu abuze inkwano, bagashyingirwa, bombi bakazajya gushaka inkwano, za nkwano zazaboneka, inkwano zigatanga. Ibyo nabyo biremewe mu Buyisilamu, ariko inkwano zo mwazumvishe, inkwano zavuzwe, ariko inkwano ziri bwemerwe ari uko tumaze kubashyingira. Izo nkwano zavugwa zabaye zaratanzwe, ziri bwemezwe nk'inkwano ishyingirwa rirangiye. Ariko ishyingirwa ritaraba, ibyo bitari byakitwa inkwano, ahubwo nicyo umuntu ateganya ko cyazaba inkwano. Ubwo rero wenda kubavugaga ngo inkwano twarazitanze, ntabwo ari bo bemeza inkwano, ntabwo ari aba babyeyi. Babiganira ko inkwano zemezwa n'ushyingira, bavuga ati izi ni inkwano. Bombi iyo babyemeye, umwana, umuhungu n'umukobwa, iyo bemeye ibyo ni inkwano imbere y'ushyingira, icyo gihe inkwano
ibyavuzwe yaba inka yaba amafaranga, icyo gihe nibwo byemerwa yuko icyo gihe ibyo ngibyo ari inkwano. Ikindi kintu kiboneka ni abagabo bazahamya iki gikorwa tugiye gukora. Abagabo bahamya iki tugiye gukora bifite ishingiro mu Islam, kubera yuko imiryango iyo ibana nta zibana zidakomanya amahembe. N'imiryango rero n'abantu iyo babana birumvikana ko ahari abantu ntihabura urunturuntu. Birumvikana abantu bashobora kubana bikagenda neza cyangwa se ntibigende neza, cyangwa rimwe bikajya bigenda neza ubundi bigasubira rudubi. Icyo gihe imiryango ikeneye abantu bayiba hafi. Uyu muryango ugiye kubakwa ukeneye abantu bawuba hafi, cyane cyane ko baba batangiye ubuzima ari abasore. Batangiye ubuzima ari abasore, ntabwo baramenya iby'urugo, ntibaramenya amabanga y'urushako, ntibaramenya ukwihanganirana no kwihangana kugira ngo urugo rushobore kuba rwatera imbere. Bakenera abantu baba hafi. Niyo mpamvu mu Islam iyo bajya guhitamo abo bagabo bazahamya ibi bikorwa, bagomba gushaka abantu b'inyangamugayo. Ntabwo umuntu ari ukureba umuntu uwo ari we wese abonye, cyangwa nk'uko twicaye hano mu gisharagati bakareba umuntu ku jisho bati we ngwino dukorere ibi bintu. Oya, ahubwo imiryango igomba kwicara ikareba ikavuga ngo aba bantu bazafasha aba bana mu buzima bwabo bagiye kujyamo, kuko ni ubuzima bw'igihe kirekire. Bagiye gushyingiranwa ku mugaragaro, bashyingiranwe kuzabana kugeza umwe, kuzabana kugeza igihe bose bazashyingira, nabo bakicara mu birori n'ibi bakabyara hungu na kobwa, nabo bakuzukuruza bakagira ubuvivi. Ni igihe kirekire rero gisaba ubwihangane. Iyo nzira ndende isaba ubwihangane ikeneye abantu baba hafi kugira ngo bajye babagarura igihe bitashoboye kugenda neza mu rugo. Iyo bikozwe n'umubyeyi biba byiza. Ubundi mu Islam ni byiza ko umubyeyi ari utanga umukobwa, ko umukobwa ni uwe. Ariko birashoboka yuko ashobora kuba yasaba undi mubyeyi mugenzi we akaba yatanga wa mukobwa. Niwe twita mu cyarabu waliyul amr, niwe uri buze gutanga ku mugaragaro amuhuriye muhungu. Ibyo bifite nanone ikimenyetso. Ntabwo umuhungu akuye umukobwa mu muhanda, amukuye mu rugo, amuhawe n'umubyeyi. Agomba rero, icyo ni ikimenyetso gikomeye, ni n'igihango gikomeye. Ari nacyo wenda umuntu yasubiye inyuma kuri uno munsi wa none, umuntu yibaza ibiba mu ngo umuntu ntabashe kubibona. Cyane cyane nk'iyo umubyeyi yahaye umuhungu umukobwa, ni ikimenyetso gikomeye cyane. Umuhungu aba agomba kuzirikana icyo gikorwa ko uyu mukobwa yamuhawe umubyeyi. Igihe bitagenze neza nanone aba akiri umubyeyi. Umusore ashobora kugaruka ku mubyeyi akamubwira ati ngewe n'uwo twashakanye bimeze gutya mu rugo. Umubyeyi akaba yagerageza nawe akagira uruhare kubogora ibyari bigiye ahari hagiye kuba ikibazo. Ibyo rero niyo bibonetse, icyo gihe ishyingirwa riba ry'abana. Bahiswemo bazahana icyo gikorwa nabo barahari. Umuhungu turamubona, uri mu mushyingire ku mugaragaro turamubona ni se wabo. Hanyuma abagabo nabo cyangwa se abahamya bazahamya iki gikorwa nabo bakwigira hino tukababona. Uzashobora kunganira urugo. Ibyo biremewe mu Islam. Washobora kubona yuko bariya batoranyijwe nko gufasha runo rugo yuko batazarufasha. Biremewe yuko umuntu yavuga ngo aba bantu ntibabishoboye, agashakishwa abandi babishoboye. Ubwo rero nawe uhari, ubwo icyo gihe cyo twakibonye. Icyaka icyo dukurikiyeho ni ukubaza umukobwa nimba abyemera. Ubwo umukobwa naramuka avuze ati ntabwo mbyemera, nisubiyeho, mu gihe mwari mwicaye mu gisharagati natekereje sanga ntashobora kubana n'uriya mugabo. Ubwo icyo gihe turabwira umugabo yisubirire mu rugo, agenda ashimira Imana, ashakishe no mu yindi miryango. Igihugu kibyara hungu na kobwa, abayisilamu babyara hungu na kobwa. Ubwo turasaba abantu rero babiri bari bugende batubarize umukobwa niba byemera. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya Mungu rehma. Baradutumye ngo tukubaze niba wemera gushyingiranwa na Karimu. Ndabyemera.
baradutumye ngo tukubaze niba wemera gushyingiranwa kuri uyu munsi na Karimu. Ndabyemeye. Abasaza baradutumye ngo ndetse n'ubuyobozi bw'idini buradutumye ngo tukubaze wowe ya Mungu Rehema niba wemera gushyingiranwa na Abdul Karimu ku bushake bwawe. Ndabyemeye. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamdu. Naam. Murakoze nk'uko mwadutumye mutwizeye, turagiye tubaza ya Mungu Rehema niba yemera gushyingiranwa na Karimu kuri uyu munsi. Arabitwemereye kandi abikuye ku mutima, anabivuga ku rurimi rwe. Murakoze. bari batumye intumwa ebyiri, ayo mashyi turayakeneye ariko n'iya kabiri wenda uyavuze ibye, uyu nawe reka twumve wenda buri umwe yamubajije. Naam. Turimo no kuvuga ngo ya Mungu Rehema ko tumusanze aho yarari, tubona yari yishimye ahubwo avuga ati kuki batari baza kumbaza niba nabyemeye. Mu by'ukuri yabyemeye, bigaragara ko yihitiyemo Abdul Karimu nta gahato. Ibindi byakurikiraho byashoboka, ariko mbere yaho ntibyari gushoboka kubera yuko Yesu yagukomeza niwe wari ufite ubushobozi bw'umutima yawe. Ibyo byose rero twamaze kuvuga ruguru byose byabonetse birahari. Ndumva igiye gukurikiraho, agiye gukurikiraho yuko noneho umubyeyi cyangwa uhagarariye umubyeyi atanga umukobwa ku mugaragaro. Twese tubireba abari hano, abashahidi barabihamya, natwe twese turahamya ukubana kw'aba bana. Ubwo birumvikana ko Ibrahim umuhagarariye ise w'umukobwa ni se wabo, ubwo nawe ni se. Ndumva noneho yashyingira umukobwa ku mugaragaro. Arabivuga mu magambo akurikira, iyo hapfuyemo ijambo ubwo nabyo biba bipfuye. Ni ukuvuga ngo arahamagara umuhungu ugiye gushyingirwa, aramuhamagara mu izina, amubwira ati yewe kanaka, mu izina ry'umuryango wa kanaka gushyingiye umukobwa kanaka ku nkwano runaka, urabyemera? Nawe barabimubaza, wenda nawe yaza kwisubiraho. Ibyo biravugwa gatatu. Njyewe Munyaneza Ibrahimu uhagarariye umuryango wa Munyaneza Hamduni, ishingiye ya Mungu Rehema ku nkwano z'ibihumbi 400. Karimu, urabyemera? Yewe Munyaneza Ibrahimu, mu izina ry'umuryango mpagarariye wa Munyaneza Hamduni, mushingiye ya Mungu Rehema ku nkwano z'ibihumbi 400. Karimu, urabyemera? Yewe Munyaneza Ibrahimu, mu izina ry'umuryango mpagarariye wa Munyaneza Hamduni, ishingiye ya Mungu Rehema ku nkwano z'ibihumbi 400. Karimu, urabyemera? Ndumva mu icyo gihe hasigaye icya nyuma aricyo cy'impanuro, ubwo ibirebana no gushyingira aba bana bombi, ubwo bikaba bibaye ku mugaragaro, n'Ubuyisilamu bukaba burabyemewe, akaba yemerewe kwicarana n'umugore we hariya, yemerewe ibintu byose byari biziririjwe kuri we biraziruwe kuri Karimu, uretse ibyo Imana yaziruje. Icya mbere ni impanuro y'ubushingire ku umuryango, yaba ari umuryango wa Karimu cyangwa se umuryango wa ya Mungu. Impanuro ya kabiri turayiha Karimu, hanyuma iya gatatu turayiha ya Mungu. Buri wese afite rero impanuro. Turahera ku muryango. Ubundi mu gusanzwe mu kubana cyangwa se gushyingira n'urugendo. Iyo rero ari urugendo hari ibisabwa kugira ngo abana bose bazashikeyo neza. Icya mbere ni mu muryango. Umuryango ugomba gutangira gutegura abana. Niyo mpamvu mu Islam Imana iratubwira muri Qur'ani ngo
ngo azani la yankihuha illa zaniyatun wazaniyatun la yankihuha illa zani aw mushrikun wa hurrima dhalika ala almu'minin. Imana tubwira ngo urugo rutashoboye kurera abana babo neza, umwana w'umuhungu akaba umusambanyi, icyo gihe umwana w'umuhungu najya gushaka azashingirwa umusambanyi mugenzi we. Ntibazarebe wa mwana wiyubashye, wa mwana warezwe neza, wa mwana wifashe, ngo nibarangiza bajye kumuha wa muhungu wigize imfizi y'akarere. Birabujwe n'uwo mukobwa gushyingirwa uwo muhungu abizi yuko uwo muhungu ariko ateye. Nanone kandi umuhungu wifashe akarebwa neza, akitwara neza, nawe azashingirwa umukobwa nawe witwaye gutyo, nawe akaba muri ubwo buryo, nawe najya gushyingirwa azashingirwa umusambanyi mugenzi we. ngo kandi ibyo ni ikizira ku Muislamu gufata umuhungu witwaye neza, witwararitse, wirombaritse, umushyingire umukobwa wari washoboye kwiyandika yitware nk'uko bikwiye, ikabatoza umuco mwiza kugira ngo abana nibajya gushyingirwa kuko bazashyingirwe abana bafite imico myiza, cyane cyane yuko n'abazabakomokaho nabo ubwabo hari imico bakunze kwita ngo imico genetike. Imico genetike ni imico umuntu akura muri karande y'iwabo. Ugasanga umuntu abaye mu muryango, abamukomotseho bigenze gutyo, n'abandi bamukomotseho bigenze gutyo, ukazasanga ni uruhererekane umuco muri uwo muryango, ku buryo n'abajya babaza bati wowe nuko akana niko byanye, niko babaye. Ibyo ntabwo byemewe mu Islam. Umuco mwiza tubarinde ya mico karande ikunze kuba mu miryango y'uburyo ababyeyi bagiye bitwara cyangwa se imiryango yagiye yitwara. Uru rugendo bagiyemo ntabwo birangiriye ahangaha. Twakira bikomoka ku kuba ababyeyi bombi bataragiye bagira uruhare mu guhuza aba bantu, bataragiye bagira uruhare mu guhuza bano bantu. Ugasanga abana bagiranye ibibazo, ababyeyi ntibabonetse, ibibazo bigakomeza bikaba uruhererekane, bikazageza ubwo bihinduka ikirunga cyaturika, ugasanga imiryango ntiyongeye kubana. Kuvuga ngo rero ababyeyi, abana ntabwo bacitse mu rugo. Nyamungu ntacitse mu rugo, yewe n'uriya mwana waje gushaka hano ntacitse mu rugo, agomba kujya agana urugo. Ababyeyi nabo bagomba kujya basura abana, bakamenya uko baraye, bakamenya uko biriwe, bakamenya ibibazo biri mu rugo, bakamenya n'uburyo bagomba gufasha abana. Ngo kurushinga ngo ntibinaniranye, ariko kurushyigikira byo noneho byo ni ibindi ntagahomamo. Kurushyigikira nibyo bikomeye, bagomba gushyigikira mu rugo. Ababyeyi nibo bashyigikira rwa rugo, aho kugira ngo rero bajye ku ruhande bajye birirwa baririmba ngo kurushinga ntibigoye, ngo kurushyigikira nibyo bigoye, ahubwo bakwiye gufata iya mbere gushyigikira rwa rugo kugira ngo urugo koko ruzakomeze. Mu bibazo umwana w'umuhungu azagira abituresera, nagize ibibazo mu rugo ibi n'ibi, ndagusaba yuko wamfasha tukagarura ibintu ku murongo. Yewe ndetse n'umukobwa nawe, umuhungu niba hari ibibazo afite, umukobwa agana umuryango w'umuhungu ababwira ati umuhungu dufitanye ibibazo ibi n'ibi, turasaba yuko byari mwadufasha. Nimba rero ari nta n'ibibazo binahari, birakwiye ko n'ababyeyi bahagenda kugira ngo kuko abana biyumvemo yuko bakiri mu mpuhwe z'ababyeyi, bakiri imbere y'ababyeyi, bakiri mu rugo, bakiri kumwe n'ababyeyi. Ibyo rero nibyo kurushyigikira mu Buislamu, ibyo nibyo Ubuislamu buvuga yuko ababyeyi bafite uruhare mu kubaka. Rero ababyeyi nibafata iya mbere kugira ngo aba bana bashobore kuba bazubaka urugo rwabo rugakomera, nabo bakazaba bateraniye mu gisharagati dini, nabo bari mu birori byinshi. Umuhungu nk'uko twavuze, gushaka nawe ni urugendo. Umwana ni uw'ikiramuruzi, Nyamungu yize ikiramuruzi, Nyamungu yize ikiramuruzi. Nubwo ari Nyamungu hariho kavukire, ariko yize ikiramuruzi. Buri wese yatekereza icyatumye ajya kwiga ikiramuruzi. Ibyo ni ibanga ry'Imana. Mu bintu Imana ihisha umuntu, imuhisha n'uwo bazashaka. Ni igeno ry'Imana, twese tugerezwa abo tuzashaka. Umugabo agenerwa umuhungu azashaka, n'umukobwa azashaka, n'umukobwa nawe agenerwa umuhungu azashaka. Ibyo byose bikaba mu igeno ry'Imana. Ubwo rero urwo rugendo ruteye gutyo,
rukeneye yuko umuhungu nawe agomba kugira ibintu shingiro ashingiraho kugira ngo azashobore kubaka urugo rwe mu buryo bwiza, rube urugo rukomeye, ku buryo ya mungu azajya agera mu rugo akavuga ngo ibyo umugabo wanjye atemera ni ibi, ibyo umugabo wanjye atemera ni ibi. Dukunze kujya tubona nanone ibindi bibazo bijya bivuka mu bantu bashakanye, ugasanga umukobwa uko umuhungu yamurambagije ageze mu rugo umuhungu arahindutse, wenda mu kumurambagiza agera mu rugo bigahinduka, yahinduka umukobwa akabona wa muhungu yahindutse undi muhungu, ntabwo ari we wa muhungu. Niyo mpamvu mu Buyisilamu kurambagiza bifite nanone uburyo bitegurwa kugira ngo umuhungu atazereka umukobwa ibintu bitari byo, umukobwa akanyurwa amanyoma, yamara kugira ngo yajya kurambagiza umukobwa akagenda agaparika ivatiri, kositime ntiva ku mubiri, umubavu ntuva ku mubiri. Umuhungu yamara kugeza umukobwa mu rugo nyuma y'ukwezi, hakinjira umuntu akabwira ati narije kwisubiza inzu yanjye, kubera ko mu kurambagiza uwo musore yajyanaga umukobwa ahantu yagiye ku musore mugenzi we, akabwira ati ujye untiza inzu, niyo modoka ujye uyintiza, yewe ndetse n'imyambaro akayimutiza. Umukobwa yayibona akavuga ati rwose uyu muhungu atashatse, ibintu byo mu isi byose bikagaragaza, akabwira umuhungu ati nsubiza urugo rwanjye. Ibibazo bikaba ibibazo, ingorane zikaba ingorane. Ni ngombwa yuko rero ubuzima bw'umukobwa by'umuhungu yamungu agomba kubumenya, ku buryo ubushobozi bwe agomba kubumenya, ku buryo atazamubaza icyo umuhungu adashoboye. N'umuhungu nawe agomba kuba yareretse umukobwa ubuzima bwe, imibereho ye, ubuzima bwe, ibyo atunze n'ibyo adatunze, ibyo afitiye ubushobozi n'ibyo adafitiye ubushobozi. Icyo adafitiye ubushobozi umukobwa ntakimubaze, icyo afitiye ubushobozi akaba ari cyo azabaza umuhungu. Akabaye rwubakira urugo rwubakirwa ku kuri. Niyo mpamvu Imana itubwira muri Qur'ani ngo ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Imana ivuga muri Qur'ani ngo yemwe abemwe mutinye Imana kandi mujye muvugisha ukuri, kandi mujye muvugisha ukuri. Ntabwo mujye mwumva abafata ideni ry'inkwano muri banki, ubushobozi mfite n'ubu, ubwo ntafite n'ubu ngubu. Mubane umukobwa ubuzima bwawe abuzi. Imana iti nimuramuka mubwijanyije ukuri muri ubwo buryo, Imana nyagasani ngo muzabona intsinzi mu bintu bibiri bikurikira. Yuslih lakum a'malakum, ibikorwa byanyu byose Imana izabishyiramo umugisha. Umukobwa ntazakubaza icyo udatunze, umukobwa ntazakubaza icyo udafitiye ubushobozi, umukobwa ntazakwaka icyo utazabona. Ibikorwa byanyu Imana izabitunganya, izabishyiramo imigisha. Wa yaghfir lakum dhunubakum, ukari Imana nyagasani izababarira ibyaha bimwe na bimwe mwagiye mukora mu mibanire hagati yanyu mu kurambagiza uko mwagiye murambagiza. Imana isoza umurongo ivuga ngo wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa wundi uzabasha gutinya Imana by'ukuri, akibombarika ku Mana by'ukuri, uwo afite intsinzi idafite ukwigereraho. Aho rero ni ngombwa cyane. Icya kabiri nanone ni uburyo bwo guhitamo uzashaka. Mu Buyisilamu mu guhitamo uzashaka dushingira ku bintu bitatu, ariko hakabamo ikibanze. Icya mbere, intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam aratubwira ngo tunkahul mar'ata li arba. Umukobwa cyangwa se umusore ashobora guhitamo umukobwa bazabana kubera ibintu bine. Icya mbere ni jamaliya, kubera ubwiza bwe. Ariko ubwiza ntabwo ari ikintu shingiro mu gushaka, kuko niyo ukigize ishingiro uhura n'ikibazo mu bihe bizaza. Aho kugira ngo ushake uriya mukobwa udafite ubwenge namba w'igicucu bakuriya muzi, akabyarira umwana usa nawe mwiza nawe w'igicucu. Aho kugira ngo ushake uriya mukobwa udafite ubwenge namba w'igicucu bakuriya muzi, akabyarira umwana usa nawe mwiza nawe w'igicucu nanone nkawe, biruta ko nashaka umugore mubi usa nanjye akabyara umwana mubi usa nanjye w'umunyabwenge nkanjye, w'umunyabwenge wisanga mu rugo rwe
kugira ngo abazaza kuhashaka bazaba ari icyo bazaza bakurikiye. Impanuro wenda twaza guha umukobwa yo ntayihari, ariko nibwira yuko ntawe uhari, umukobwa ntawe uhari, nawe twari kumuha impanuro ze, ariko impanuro ku mukobwa ni uko agomba kubaha umugabo we, agomba kubaha umugabo we. Imana Nyagasani, hari abasore benshi bari bahari, ushobora gusanga hari abamurambagije akababenga, ushobora kuba bahari benshi, abaze uhingutse akabwira ati girayo, uhingutse akabwira ati girayo, uhingutse akamubwira ati girayo, Karimu yaza akavuga ati wowe ni wowe. Ubwo iryo ni igeno ry'Imana, Karimu Imana Nyagasani yari yaramubwiye. Iryo geno ry'Imana bagomba kuryubaha, akamenya ko ni umugabo we, akamenya yuko agomba kugira uko abana n'uwo bashakanye. N'ikibazo cyavuka hakaboneka uburyo bigomba gukemura. Hari umuryango yombi igomba guterana, imiryango yombi igomba guterana kugira ngo icyo kibazo bakikemure. N'abari abagabo bari buhamye ugushyingirwa kwabo, nabo ubwabo bagomba kwifashishwa kugira ngo icyo kibazo kirangire. Birabujijwe mu Buyisilamu kwahukana, biranabujijwe n'umugabo kubwira umugore ngo fata ibyawe umvire mu rugo, birabujijwe mu Buyisilamu. Nimba havutse ikibazo umugabo abona yuko adashobora kwihanganira, hakorwa kimwe mu bintu, hakurikizwa inzira zigera kuri eshatu. Inzira ya mbere ni uko imiryango agomba guhamagaza imiryango, imiryango igaterana ikiga kuri icyo kibazo, ikagerageza kubahuza. Ibyo byavaho byananirana, bariya abagabo nanone babiri bihamye bikabaho. Iyo ibyo binaniranye, umugabo icyo akora amuha icyumba cye, nawe agafata icyumba cye. Nuko abantu tugomba gutinya Imana twese. Ingo tugiye gushinga tutazishinga kubera gutinya Imana, ibyo nabyo biri muzadufasha mu gutuma ibyo tugiye gukora tubisoza. Gusoza rero, turasoza dusaba Imana Nyagasani ko yatuyobora inzira igororotse. Turasoza dusaba Imana Nyagasani yuko yaha uru rugo rushinzwe kuri uno munsi wa none, yaruha gutemba amata n'ubuki. Turaba yuko yabaha kuzabana ubuziraherezo. Turasaba Imana Nyagasani ko yazabaha kubyara hungu na kobwa. Turasaba Imana Nyagasani ko yazabaha kuzukuruza no kugira ubuvivi. Turasaba Imana Nyagasani yuko nabo yazabaha ibirori nk'ibi ngibi nk'uko nabo babiduhaye. Turasaba Imana Nyagasani yuko yakomeza kuba hafi urugo. Turasaba Imana Nyagasani yuko yakomeza guha imigisha yayo y'uru rugo. Turasaba Imana Nyagasani yuko yakomeza gufasha iyi miryango yaduteranyirije hano kuri uno munsi wa none. Nanone tukazongera kugaruka dukwa cyangwa se dushingira. Turasaba Imana Nyagasani yuko twese ko duteraniye hano aho twagiye duturuka, turasaba Imana Nyagasani yuko yadusubizayo amahoro, twese tukagerayo amahoro, n'abo twasize tukabasanga amahoro, n'abo twasize tukabasanga amahoro. Imana Nyagasani turagusaba yuko waduha ibyiza nk'ibyo wahaye intumwa n'abahanuzi. Imana Nyagasani turagusaba yuko amafunguro watugeneye wayatugezaho mu buryo butworoheye, ari kure ukayatwegereza, nanone kandi ari hafi ukaduha imbaraga zo kuyageraho, ari mu kirere ukayatumanurira, n'ari mu nda y'isi ukayakurayo ukayaduha. Imana Nyagasani turagusaba yuko wakomeza kuduhundagazaho imigisha yawe. Imana Nyagasani turagusaba yuko wakomeza kutuba hafi, kuko Imana Nyagasani utatubaye hafi ntitwabaho, utatubaye hafi ntitwaronka, utatubaye hafi ntacyo dushobora gukora, kuko ibyo dukora byose tubikora ari uko wabidushoboje. Imana Nyagasani turakushimira kuri uno munsi wa none yuko dushoboje gushyira mu bikorwa uno muhango, yuko dushoboje gutuma uyu muhango usozwa. Watangiye mu mahoro, ushojwe mu mahoro, watangiranywe n'ibyiza, ushojwe n'ibyiza. Imana Nyagasani turagusaba yuko ibyo waduhishiye kuri uno munsi wa none ukomeza kubiduhishira. Amafunguro watugeneye kuri uyu munsi wa none tuyagereho amahoro, kandi nanone nayo atubera amahoro. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ubwo abahamya baraza gushyira umukono ku nyandiko zihamya ugushyingirwa kw'abashakanye kuri uyu munsi wa none. Murakoze. Every time you feel like you cannot go on, you feel so lost and that you're so alone. All you see is night and darkness all around. You feel
feel so helpless, you can't see which way to go. Don't despair and never lose hope, 'cause Allah is always by your side. Inshallah, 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 you'll find your way. Inshallah, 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 you'll find your way. Every time you commit one more mistake, you feel you can't repent and that it's way too late. You're so confused, wrong decisions you have made haunt your mind and your heart is full of shame. But don't despair and never lose hope, 'cause Allah is always by your side. Inshallah, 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 you'll find your way. Inshallah, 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 you'll find your way. We're here on this special day, our hearts are full of pleasure. A day that brings the two of you close together. We're gathered here to celebrate a moment you'll always treasure. We ask Allah to make your love last forever. Let's raise our hands and make dua like the Prophet taught us. And with one voice, let's all say, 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 Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jama'a baynakuma fi khair. Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jama'a baynakuma fi khair. From now you'll share all your joys, through hardships support each other, together worshiping Allah, seeking His pleasure. We pray that He will fill your life with happiness and blessings, and grant you kids who make your home filled with laughter. Let's raise our hands and make dua like the Prophet taught us, and with one voice let's all